Nk'uko mubibona, aya ngaya ni amafaranga. Aya mafaranga nyakoreye mu gihe kingana n'iminsi 4. Aya mafaranga uyu munsi ariyongera bitewe n'imirimo ngiye gukora. Uyu munsi mfite imirimo itanu nk'uko muri kubibona ahangaha. So uyu munsi ikintu tugiye kureba, tugiye kurebera hamwe uburyo wakora imirimo ukabona amafaranga, ndetse turebe n'uburyo wabikuza, mbikuze n'amafaranga mubireba angereho kuri simukadi yanjye, akantu ku kandi, tanu kwa tanu. So tudatinze, turaza tubanze turebe uburyo wakora imirimo. Uraza ukora hano handitse ngo "Shaka gahunda", ukoreho, utegereze, harahita hazamo imirimo, barahita bakwereka application ugiye kudownloadinga, uyikoraho, ariko ntabwo ijya muri telefoni. Bimera nkaho uri kuyidownloadinga igatera ikagera ku 100 ariko ntijye muri telefoni, wowe bikamera nkaho uyidownloadinze. Mbibutsa ko iyi TMP ihemba abakozi bayo bigendeye mu kudownloadinga ama application. TMP abakozi bayo badownloadinga ama application, urubuga rw'ayo ma application rukabahemba, nabo bagahemba abo bakozi bayadownloadinze. Niho ayo mafaranga bahemba abantu aturuka. Ubwo ngubwo turakomeza dukore imirimo yose uko ari itanu tuyirangize. Bitewe na VIP uriho bagenda baguha imirimo itandukanye. Hari uwo baha imirimo umunani, ariko jyewe bampa itanu, ndetse hari n'uwo barenza bakamuha 10 n'indi, bitewe na VIP, bitewe n'urwego ariho. Turategereza imirimo yose tuyikore irangire. Nk'uko mubibona, imirimo yacu tumaze gukora ibiri, tugomba kuyikora paka hano haje 5 kuri 5. Murabona tugeze kuri 2 kuri 2, 2 kuri 5. Turategereza uyu nawe tuwukore, nayo tuyikore tuyirangize. Guys, uku niko bakora imirimo hano muri TMP, nta bindi bintu birimo bigoye. Wowe icyo usabwa ni ukuba ufite telefoni yawe na interineti, maze ukaryoherwa n'iyi platform, wikorera akazi katavunanye. Turategereza paka yose tuyirangije. Murabona ko amafaranga ari kugenda yiterateranyaho hariya hejuru. Turaza twongere dukoreho, akazi kacu tugakore tukarangize. Iyo umaze gukora akazi ukakarangiza, nta kindi kiba gisigaye, uhita wigendera, ukazongera ukagarukaho ku munsi w'ejo ukora akazi, amafaranga yamara kugwira ukabikuza. Murabona ko nta bintu bigoye. Hari videwo nakoze yerekana uburyo wakwiyandikisha, murebe mu zindi videwo nakoze, murayibona videwo yerekana uko biyandikisha muri iyi business ya TMP. So guys, kora subscribe, share and comment kuri Zona Legend, dukomeze kubana mu bindi biganiro bikurikira. Murabona ko bitagoye, imirimo yacu tayari ubu ngubu turayirangije. Murabona ko imaze kuba 5 kuri 5. So imirimo turayirangije. Ubu ngubu ikikurikiyeho tugiye kubikuza akantu ku kandi, murebe uko tugiye kubikuza amafaranga agahita aza direct mubyibonera. So kubikuza, uraza ukore hano handitse ngo "Home", hano hasi muri kuhabona. Numara gukora hano handitse ngo "Home", uhita uza hano handitse ngo "Gukuramo". Muri kubona hano hambere handitse ngo "Kubitsa", aha kabiri handitse ngo "Gukuramo". Turaza dukore hano handitse ngo "Gukuramo". Nitumara gukirika handitse ngo "Gukuramo", aha hejuru haba harimo imyirondoro ya account yacu. Imyirondoro, ugomba kuba washyizemo nomero yawe wakoresheje wiyandikisha, ugashyiramo ndetse n'izina ibaruyeho bihura neza n'indangamuntu. Ahangaha turaza dukore umubare w'amafaranga dushaka kubikuza. Twe turashaka gukuraho 6000, ni ukuvuga ngo barakata 10%, atugereho ari 5400. Turahita tuza ahangaha dushyiremo password yo kubikuza. Ukimara gushyiramo password yo kubikuza, urahita hano handitse ngo "Saba kubikuza". Ahangaha batakubwira ngo gutanga byagenze neza, uhita ukora handitse ngo "Nibyo", utegereze bakubwira ngo hano hari itegeko ryo kubikuza ririmo gusubirwamo, nyaboneka komeza ukureho nyuma y'uko itegeko rirangiye. Iyo bakubwiye gutya biba byakunze, guys. Wowe icyo ukora, bahita bagusubiriza muri application yawe. Muri kubona yuko amafaranga twari dufiteho yavuyeho, hasigayeho 7000. Ni ukuvuga ngo dukuyeho 6000, hasigayeho aya. Ni ukuvuga ngo uhita utegereza mu gihe kitarenze iminota mike cyane, amafaranga ahita agusesekaraho ugahita uyabona. So reka dutegereze gatonya turebe ko amafaranga agiye kuza. Muri kubibona, amafaranga 4500 atugezeho, turayakiriye. So aya ngaya twabikuye ari 6000, bakuraho 10%, hasigara 5400. Tudatinze turajya muri application yacu tubone ko amafaranga yavuyeho. Amafaranga yacu twari dufiteho 12,000, duclaiminga 65, biba 13. None dukuyeho 6000, hasigayeho 7000. Ni ukuvuga ngo amafaranga dufiteho ni aya ngaya. Igisigaye ni ukujya muri YouTube channel ugakora like, ukaza ugakanda hano kuri like, maze ukajya muri comment ukarebamo link yo kwiyandikisha iri muri comment. Muri kuyibona, ngiyi hano. Iyi link niyo uri bukoreho ukiyandikisha.